Singura può provare a fare altro di mezzo cucina, ma santa di vici assicura di altro. Boh, ha amato il nostro padre. Puglia come quello a me, naturale mi scende. E qua? E la sua? Muga, non puri un buon cazzo di questo. Mi spiace a me, mi spiace a me, mi spiace a me, qua la sua è più agata, ma non vorrei che mi stessi. Tutto qua, lo scambio di materia di tacca.
Sinjo. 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 Sinjo.
kutumvikana uhoro uhoro ariko nawe ukirira habiriye ariko iyo ngiye neza uri kivumbura oya ukirira habiriye cyo ari iki cyangwa ni iki ni ukirira habiriye ehe wewe wowe ushya ukirira habiriye ukirira habiriye uri kivuki gusa ni cyo cyo kimwe cyari n'iki story ni buri kintu kimwe uzi cyangwa imana ivuga uko bikoze uko byagenze uko kwasenga ariko noneho amasengesho yawe yo guterana urugo yabaye angana gute ndazi neza ko wowe umwanya wawe munini ni wo kuri mpanga n'amabuzabanzurekeaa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 a
ngoke ijenda uko fundi yabaye kunya sera ko ngatokaru esko jeje chamani atanye ya moranga akaba mu kuko kwa muganga dipine stone yaba yaba stone stone ijama ikera ba sito ingenor fushi niko tabiki ngiyo stone cyabari mana ravuga ko kwifata kumuntu cyane zumvikane wakumotera kutakura okandi cyubahiro ciwe urukwihangana cyacu muwe na cyane cyane mu gihe iki umuntu yamaze kumenya imana abura n'ibigeragezo na cyane cyane bakava mu ngo ibintu duhora na serivisi cyane ariko imana ibiri ni ibintu yabaga kubyitwara kugeza mukiranye kubera abapapa batari babo zitakoroki aho usanga ati hari n'abandi mu bantu
wonder.